Umugambi w'Imana ku muntu. Iki cyigisho kizaza mu bice bigera nko muri bitatu, ariko uyu munsi turaba twumvise igice cya mbere. Kubera iki umugambi w'Imana ku muntu? Ni uko mu buzima busanzwe n'abantu bagira umugambi, bagira plan d'action, bagira uburyo bategura ibintu byabo kugira ngo bizagende neza, babone umusaruro. Uko babikora ari abantu, ni nako Imana nayo ijya kurema umuntu yabigize, yabitekerejeho. Ndagira ngo ubwire wowe nkurikiranye aha ku Kwizera TV, kuba uriho ntabwo ari impanuka, ntabwo byayitunguye, ndetse n'ibyo uri gucamo byose ntabwo byatunguye Imana. Icyakora birashoboka yuko wowe byagutunguye, kuko Imana ijya kubikora ntawe yagishije inama, ariko nta kijya gitungura Imana, nshuti mwene data. Ariko umenye ko Imana igufiteho umugambi. Iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro, igice cyaho cya mbere, ku murongo wa 26, haravuga ngo Imana iravuga iti: "Tureme umuntu ase natwe, agira ishusho ng'iyacu, agira ubwenge, atware ibiriho byose, ibyo mu kirere, ibiguruka, ibigenda n'amaguru byigenza, ibikururuka n'ibyo mu nyanja." Imana irabirema bibaho. Imana ishimwe. Imana rero igufiteho umugambi, kandi umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni umugambi mwiza. Haleluya! Ntabwo ari umugambi mubi, oya, ni umugambi mwiza. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cyaho cya mbere, ku murongo wa 4, reka tuhasome. Haravuga ngo: "Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti: 'Nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga.' Nuko navuga nti: 'Nyamuneka, Nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga, ndi umwana.' Ariko Uwiteka arambwira nti: 'Witinya.'" Ariko Uwiteka arambwira nti: "Wivuga uti 'Ndi umwana,' kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutumaho cyose nicyo uzavuga. Ntubatinye, kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore, niko Uwiteka avuga." Uwiteka aherako arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati: "Shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe. Dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubika, kubaka no gutera imbuto." Yesu ashimwe cyane. Uyu ni Yeremiya. Uyu Yeremiya Imana yari yaramuteganyirije umugambi mwiza wo kuzaba umuhanuzi uhanurira amahanga yose. Amahanga yose bivuze iki? Bivuze abakomeye n'aboroheje, abize n'abatarize, abatunzi n'abakene, haleluya, abagufi n'abarebare, abazungu n'abirabura, aba bose Yeremiya yabatumweho. Yeremiya akimara kumva rero aya magambo y'Uwiteka, atangira kugira ubwoba, ntiyamenya yuko Imana ari ishoboza abadashoboye, ayiriyo iha intege abarambiwe. Imana ishimwe cyane. Imana yo iramubwira uti: "Were kuzana urwo rwitwazo, njyewe nakumenye kera, ibyo ubimenye kandi ubyiteho, unabiceho akarongo." Nakumenye kera utaraba urusoro mu nda ya nyoko, ndakurera, ndagukuza. Aho ugejeje rero, njyewe nzabana nawe. Narakwirereye, ndakuzi, imbaraga zawe ndazizi, uko uteye ndakuzi. Icy'ingenzi ni uko ngufiteho umugambi, ngufiteho umugambi wo kugenda ugabwira amahanga yose, kandi ibyo nzakubwira ni nabyo uzavuga. Nzagukoresha ibikomeye, ngutumye kurandura. Hari ibyo abantu bateye, hareruya, hari ibyo abantu bateye barabyiyitirira nk'abantu, ariko ibyo bateye mu murima wanjye ndagutumye, ugiye kubirandura, maze nanjye nze neremo ibyanjye, inje kubika. Hari ibyo abantu bubitse, ariko ngewe nje kubyigurute, barabyuburuye, none ngewe nje kubyubika. Imana ishimwe. Yeremiya rero atangira kwigira ute? Kwitwaza ibyo ngibyo, ariko ntiyamenya yuko Imana imufiteho iki? Imufiteho umugambi. Yesu ashimwe cyane. Iyo Imana igufiteho umugambi, ikintu cya mbere iguha imbaraga zo kunesha abanzi bawe, iguha ubushobozi, iguha ubutware, kandi Imana irakurwanirira aho wowe utabasha kwirwanirira. Hareruya! Kuko imbaraga zawe ntacyo zakora, ariko imbaraga z'Imana zirarwana kandi zikanesha. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Hareruya! Umugambi w'Imana ku muntu nuko Imana iguha imbaraga yigufiteho umugambi. Imana iguha imbaraga zo kurwana kandi ukanesha. Imana ishimwe. Imana iguha imbaraga zo gutsinda abanzi bawe. Hareruya! Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Iyo umuntu ari mu mugambi w'Imana, Imana iramuneshereza. Mu gitabo cy'Abacamanza igice cya 5 n'icya 6 n'icya 7, tuhasanga Imana ihamagara umusore cyangwa umugabo witwa Gidiyoni. Uyu Gidiyoni ngo yari arimo arasekura ingano. Yesu ashimwe cyane. Yari arimo arasekura ingano, ari kuyisekurira he? Ku irembo, ngo maze mumuvure, ngo maze ngo Imana iramusanga, iramubwira ngo Gidiyoni mugabo ukundwa, haleluya, ngutumweho, ndashaka kugira ngo ujye gukiza Abayisiraheli, dore Abamidiyani babamereye nabi, ni wowe nabonye uri umunyembaraga. Imana ishimwe. Nagira ngo ubwire ngo Imana irimo irakubonamo imbaraga igihe gisa ng'iki, ubwo abandi bananiwe, ubwo abandi bacogoye, ubwo abandi barimo barihisha, ubwo abandi bari gutinya abanzi babo, ubwo abandi bagize ntibinturukeho, ntibindeba, ariko nagira ngo ubwire ngo ni wowe Imana itoranije mu gihe gisa ng'iki ngiki, kugira ngo urengere itorero, kugira ngo ucungure itorero, kugira ngo uvugire itorero, we gutuma umurimo w'Imana ugayika, we gutuma umurimo w'Imana ujya igisebo, we gutuma abantu bavuga nabi umurimo w'Imana, we gutuma abantu bavuga nabi abakozi b'Imana, we gutuma abantu bagoreka ijambo ry'Imana. Uko Imana yari iri kera n'uyu munsi ni kwiri. Haleluya! Ntabwo Imana igicogora, ntabwo Imana iginanirwa, abantu bo bananirwa, ariko Imana ntinanirwa. Haleluya! Uyu murimo ni uw'Imana, Imana niyo yawutangije. Wowe wawurwanya nk'umuntu, ariko ntabwo uzawunesha. Wowe wacogora uyu munsi, ariko Imana ifite ibihumbi bitarapfukamira Bayali. Intwari zaratsinzwe, intwari zarunamye, intwari zaraguye, ariko haracyari intwarane, haracyari abantu bagikunze umurimo w'Imana, haracyari abantu bagifite ishyaka ry'umurimo w'Imana, haracyari abantu barimo barwana. Abo ngabo rero Imana irababwiye. Ngo nibahaguruke bajye kurwanirira umurimo w'Imana, kuko Imana isanze ari abanyembaraga, kuko Imana isanze ari intwari. Haleluya! Ni wowe, ni njyewe Imana irimo irabwira uyu munsi wa none. Gidiyoni aravuga ngo: "Aba Bamidiyani nabashoboresha iki? Njyewe ndoroheje, ndi uwo mu muryango wo kwa Manase, njyewe ndi umuhererezi, ntabwo nabasha gukiza aba Bayisiraheli." Atangira kuzana inzitwazo. Haleluya! Inzitwazo ziraboneka. Inzitwazo ntabwo zijya zibura mu murimo w'Imana, ariko rekeraho kuzana inzitwazo. Imana igufiteho umugambi. Wewe kwisuzugura, wewe uri kumva yuko umurimo w'Imana kuwukora bigombera amafaranga, wewe uri kuvuga yuko hariya utahajya, oya, witinya. Umwuka twahawe ntabwo ari uw'ubwoba. Umwuka twahawe ni uwo gushyira amanga, ni uwo kuvugira Imana mu gihe kigoye n'igihe kitagoye. Imana rero ikora igihe cyose. Haleluya! Imana ishimwe. Imana ibwira Gidiyoni ngo: "Njyewe sindeba ku gihagararo, sindeba ku mashuri, sindeba ku bwiza, sindeba ku buranga, sindeba kuri kavukire." Haleluya! Iramubwira ngo: "Ni njyewe ugutumye, ni njyewe ugutoranije, nzabana nawe, aho uzajya hose nzabana nawe." Haleluya! Ndagira ngo ubwire ngo we gutinya, we mukozi w'Imana undeba, we uri gutinya, ni Imana yaguhagurukije. We uri kugira ubwoba, we uri kumva amajwi y'aba Sanibarati na ba Tobiya na ba Geshemu ngo bagutere ubwoba mu murimo w'Imana, ngo ni uko utagira amafaranga, ngo ni uko, oya, abandi bakoteza we ntukoteze, abandi bagatanga amamiliyoni wowe ugatanga 500, we kwisuzugura. Haleluya! Ese Abayuda barusha abandi iki? Abayuda babarusha muri byose, kuko babitse ibyavuzwe n'Imana. Ibihishwe bajya babimenyeshwa mbere y'uko bibona bihishurwa. Icyo ni cyo Abayuda barusha abandi. Abayuda tugenda n'ibanga rikomeye, ni ibanga ry'abizera Imana. Iryo banga ntabwo ribonwa n'abari bo bose. Icyakora bamwemeye, abo bakizera izina rye, yabahaye ububasha n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Haleluya! Abo ntibabyawe n'umugore, abo ntibabyawe n'inyama n'amaraso, ahubwo babyawe n'Imana, kuko bemeye Yesu, kuko bamwizeye, bakamwizera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Haleluya! Abo yabashyize muri kandidatire ye, abo yabavanye mu gisekuruza cya base, abashyira mu gisekuruza cy'Imana cya Yakobo. Haleluya! Imana ishimwe. Ngo nuko Imana ifata Gidiyoni, imwereka ingabo, itangira kumukuza, itangira kumushyira hejuru. Cyangwa Imana ikagukuza uyu munsi wa none, cyangwa Imana ikagushyigikira uyu munsi wa none, cyangwa Imana nawe ikakugenderera, cyangwa Imana nawe ikakwibuka, icyamba Imana resi de benevolence, icyamba Imana nawe ikakushyigikira kugira ngo ukore uyu murimo w'Imana ufite imbaraga, ufite imbaraga z'Imana, udatinya, udafite ubwoba. Imana ishimwe. Ngo ni uko Gidiyoni ajyana ingabo ku mugezi. Uburo bwinshi ntabwo buryoshya umusururu. Oya, we kureba umuryango uvukamo ngo wumve ko ariwo uzakugirira neza, we kureba ubwinshi bw'abakugose ngo wumve yuko aribo bazagutabara. Imana ishobora gukirisha bake cyangwa benshi. Ibyo Imana ifite uko ibigenza. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Reka ngubwire, iyo Imana igutabaye, iyo Imana iguciriye inzira, igusigira iby'ingenzi, igusigira inshuti z'umumaro, abazakugirira neza. Ngo maze abari ibihumbi bahinduka amagana. Abo nibo Gidiyoni yatwaye ajyana ku rugamba, maze banesha Abamidiyani. Haleluya! Imana ishimwe. Muri uyu mwaka rero ndakwifuriza kunesha Abamidiyani. Uyu mwaka utararangira ndakwifuriza kunesha Abamidiyani. Birashoboka yuko uri kwisuzugura, birashoboka yuko uri kwipinga, ariko Yesu aracyakora. Wowe mwizere gusa, umwiringire gusa, ukiranukira Imana. Haleluya! Wongere utumbire umusaraba, ubwire Yesu uti: "Yesu, shoboza, ngewe ntacyo nashobora, bana." Nanjye unkoresha icyo ushaka, mbe uwawe nawe ube uwanjye, umbere umwami n'umurengezi n'umutabazi. Ngewe ndananiwe, ngewe ndi umunyantege nkeya. Ubyemere, umwemerere aze yinjire mu buzima bwawe. Urabona Imana igukoresha, ikagukoresha ibitangaza. Imana irakumenyekanisha, Imana irakuzamura, Imana irakubahisha. Wabona gusa n'usuzuguwe, wasa n'utereranywe, ariko Uwiteka aravuze ngo we kugira ubwoba, we gutinya. Muri wowe harimo imbaraga, harimo imbaraga zikiza. Hareruya! Kubizera Imana, Imana irabatabara kandi Imana ikabashyigikira mu gihe gikwiriye. Imana ibitaho, igasohoza umugambi wayo. Imana igufiteho umugambi. Rero we kugira ubwoba, we kwiheba, we gucika intege. Imana igufiteho umugambi, kandi umugambi Imana igufiteho ntabwo ari mubi, ni umugambi mwiza. Birashoboka ko washatse ukabura urubyaro, ariko nagira ngo ubwire ngo Imana igufiteho umugambi. Birashoboka ko upfushije ubukwe kenshi, ariko nagira ngo ubwire ngo Imana igufiteho umugambi. Warize ubura akazi, ariko nagira ngo ubwire ngo Imana igufiteho umugambi. Siko bizaba kuba mutegereje, ntabwo ariko bizahora, keretse abazava mu isezerano nama. Kandi abiringiye Uwiteka ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, arasite bonevokire santo menevare, ahubwo uhora uhamya iteka ryose. Ngo nguko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Imana ishimwe, Imana ibahereze umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibarinde, Imana ibarebe neza, Imana ibamurikishirize mu maso hayo. Ndasoje, ngiye gusengera wowe umurikirana. Urarwaye, ufite ibibazo bitandukanye, uri mu kaga, ha resita anomene voka eneta dosinivo lelebo etasekenemone. Umaze igihe kinini mu burwayi, urwaye diyabete, none diyabete yanze gukira. Selepo eta nomi enevolance aneta de keresivo. Urwaye ibibyimba byo mu nda umaranye igihe kirekire. Lalase enekole bona seta atokene menevire aneta de keresivare. Ariko Uwiteka yakuntumyeho, arambwira ngo umwizere wowe gusa urakira. Ni ukwizera, kwizera gukiza. Lelese eta domenevo santo mene edeborefa. Warize urarangiza, udepoje ahantu henshi, ariko byaranze. Nara moneforance tere ebone tekere senegole vona alate esine. Imana irambwiye ngo bene abo bantu bizeye Imana igiye kubacira inzira mu izina rya Yesu. Sereta boneva anokerezava. Warashatse ariko umaze igihe kinini utabyara. Tarabone enegore poretare. Imana irambwiye ngo nuwizere uyu munsi wa none, Imana iraguha urubyaro. Done monefo ese toker boneta selekere binetar enefone da enekore dasire anofe eta. Imana irambwiye ngo igiye kubakiza. Lole sele voreta. Witwa Uwiteka enefase, Imana nyir'ibihe, denemone fa alakarasiribo, kandi uri Imana ishoboye byose. Tindekere fere siridare, kandi ni wowe ufite umugambi ku bantu bawe. Dene ene monefa eneta karasinimona, kandi nta na kimwe kibasha gukoma mu nkokora umugambi wawe. Leleboneta arasinekov, ni wowe wamamagaye igihe gisa nk'iki ngiki. Nema aneta, none Mwami unyumve. Sere elefotanima. Mfashe uyu mwanya kugira ngo ntabarize bene data forante edekere volance bafite ibibazo bitandukanye n'intambara nyinshi. Nemanse enebaneta, barimo barankurikirana hirya no hino. Sile tanomenevo, bari mu bihugu bitandukanye ngewe ntabasha kumenya. Lele se etado kele bone, ariko wowe urabazi Mwami. Senepana anetadekiri. kuko batanze igihe cyabo n'umwanya wabo kugira ngo bakurikirane ukwizera gukiza. Senepo edeneko, kuko ari ukwizera gukiza. Nime eneforansire, ngaho nibizere bakire. Lelese etadome, unyumvire Mwami. Tekene vorasire bone, buri muntu wese uri bwizere terekore vorasinema ari bukire. Tekonema, uko wakoraga nemanesavatare n'uyu munsi niko ugikora. Lire vone tarakoresine, uko witaga ku bantu bawe mu bihe bya kera, larasi ete de bone kavare, n'uyu munsi niko ukibitaho. Fantomenema, uri Imana idahinduka. Rerese bota anomene volance, kandi uri Imana yikorera ibyayo ntawe ibajije. Nema asinde boneka, ndizeye ko ukijije abantu bawe. Seta bone vokene sire, komeza uduhe umugisha wawe. Leledidembo, kandi ukomeze utugirire neza. Tekone volance, ukomeze usoze isezerano ryawe. Lirebo tarakoresere boneta, kandi ukomeze urengere itorero ryawe n'abanyetorero muri rusange. Debo neka nesi ene mone, ndagushimiye Mwami kubikoze. Sete bokine fore, urakoze Mwami, asante. Mwene data, ndizera ndashidikanya yuko Imana ikugiriye neza, Imana igukijije, Imana igutabaye. Uzibuke gushima Umwami ukurengeye kandi ugutabaye mu gihe gisa ng'iki ngiki. Ndakwinginze, ukibona iyi videwo aha ku Kwizera Gukiza, ntutinye, fata iyi videwo uyisharinge. Niko Imana yambwiye, irambwira ngo izakiza benshi, izarengera benshi, izatabara benshi, izagirira neza benshi. Iki gihe tugomba gukorera Imana kuko yarabitubwiye. Ntabwo dupfa guhaguruka gutya gusa, ntabwo dupfa kuvuga gutya gusa, ahubwo tuba twicaranye ijambo ryavuzwe na nyiri ijambo. Imana igiye gukora ibitangaza, Imana igiye gutabara abantu bayo. Ukore like, ukore subscribe, ukore share ndetse na comment, kuko inyunganizi ziba zikenewe, inama ziba zikenewe. Yesu abagirire neza, ndabakunda.